abastari wabona atitabye dore baraki ado alo ado alo mwiriwe neza pati alo wi umeze mute Ndi kubabaza ngo mumeze mute Ni sawa nitwa Kevin Nuyiremera mpamvu nari nguhamagaye nkurikirana ibikorwa byawe muri kunyumva Ibunda kumva kabisa narakwikundiye nshaka nimero zayo ngo tuvugane tugiye guhamagara reka duhamagare Rocky reka duhamagare Rocky hashe duhamagare Rocky duhamagare Rocky nono Rocky we ndamugigira umva ko bavuga ndamugigira nancika imana niyibizi Okay. No no basa manira manimbe yabo ngiye kujya nyahiga kuko ndabona bitoroshye. Umva ngiye guhamagara gaheza ariko ndahindura ijwi ndabaniriye nimanyaguye nta Imana imfashe ntamenye. Twagi nana se ugira ngo izi phone nzo nzi kuzikoresha se. Aha mutazanse kandi abise. Hey. Arahije. Arahije. Kata twitaba. Ado. Ado. Wi, umeze mute. Umeze fresh. Amakuru yanyu. Akuntu bimeze. Nitwera. Eguera we. Mba Kimironko. Ndagufana cyane. Naririmbye yese. Oya film usobanura. Gusa impamvu itumye nguhamagara. Ntago ndakubona ariko naragukunze cyane. Akoshimana cyuma. Arambunze. Naragukunze pe. Akaza neza. Bamunze nta body nta money nashiriye. Ah, cameraman ni bagiye guhamagara papa Sava. Kaduhamagare papa Sava. Papa Sava. Papa ndamutereta rimwe yavuze. Cameraman. Uri kubabwira ngo bakuri wa telefone. Cameraman uri murangambanira. Ciyemo wabo abastari se bajya bitaba naga ari bunyitabe ninde kugira ko ngukunda nyine nkunda nge ndashaka ko nkunda basimbabarira mama umvira umukobwa ndukumva kwibaraguza pe ufite iboro byo kwibaraguza abantu sha wambabariye uko numva Konumva mutima byanze. Sha, bastari wababonye ahisa nankupa. Kangaruke muri Miki arya nayi niyisende. Mitutsunami kino nagariho ndi tubona kadutangire duhamagara insabi. Nge muceceke mwiyumvire gusa. Tugira Imana yitabe murabizi ko bastari kwita bari ikibazo. Kibazo ari bwitabe ushaka gusanga ari muri shuti ado Hello guys mumeze mute Numukogo wanyu Miki turagarutse nanone nkuko mutumenyereye tubashimira support muri kunyereka urukundo muri kunyereka
shano kuri kw'Imana nago nzi kintu navuga gusa ndabakunda cyane reka nkure mama inete turebane neza uyu munsi mwema natwaye inderokasiyo twajano heza hari igiti ku muhanda akaview keza kandi mbashimira nyine abantu mukomeje kumbwira nyine uko twabigenza muri comment abanyandikira inbox mwese ndabashimira cyane none uyu munsi ngo byifashe bite tugiye gukora iki uyu munsi wo tugiye guhamagara abastari mwizi mbaterete nkoresha ni militari yanjye ariko baranyica baranyica mani ishobora byose sindi bunabibwire n'igisohoka nibwo bazakibona kamerama zana telefone yawe niyo batazisha ariko mu nsengere mwoka byara mwe mu nsengere batazankura mu ruwa rwimva dukore ku kimenyetso umva ariko ubwoba buranyishe ndumva nimo ndatengurwa reka nsome yo gafanta mbimanura cameraman nanize kuri telefone yiwe yiguriye turahera kuri nde hey byagoranye bazanyica ariko naje nje mani ishobora byose mu ndebere cameraman telefone atunze utunze telefone ya miliyoni zingahe aranyiranye utunze fone ruti amabuja wawe cyangwa wishe umuntu aya wishe umuntu na gifone wayiguriye cyangwa nawe uri muri babahungu bakora akakazi shanagiba na simbivuze no mu mabuja no mushuga mami oya du mabuja no kora akazi neza itanamo ako kazi turakazi none umva reka mbabwire ibya fone tubyeho nubwo ndusha fone ariko iri nishaza nishaza ukwezi nzihemba nanye ndeye ko nabona fone nzima ndakwirukanye reka mbabwire rero turahera kuri nde reka duhere kuri nsabi subu nsabi nagazi ijwi ryanje kiramani we yarubatse arubatse nyina afite umugore ako turamuhamagara abantu mitsutsu ubunari bumenye reka tuze kwihamagara n'icyamamare cyacu roki ako turamuhamagara nabagaheza twumve kuntu bari bwiyakire umukobwa ari kubatereta amubwira ati ndagukunda rwose bikunze numva twahuza nyine ndamutereta we amagambo ndi buyahige yasi hejuru ndamutereta ariko bazanyica mani ishobora byose ibintu mba nigira bazanyica gusa tugomba kubatereta ikintu twe tugiye kujya tubantu dupranka mu bastari tubashakira ibintu nyine tuzatubakorera ubu bamaze kumenya ko nkora prank ubu ngiye kujya nkoresha amanimero batazi mbahamagare mbahamagare none nshobora kuba namuhamagara kandi musikari umusitari ufite amafaranga mvuge mubwire ndi umumama mfite ikibazo maze iminsi itatu narya mfasha turebe ngo abasitari bimeze bite ariko naramukeje tuzatuyamusubiza tunamwongerere kubera ko azaba agize umutima mwiza duhereye ngaho ariko kamera mayi iyi telefone iracyantera ishaza iracyantera ariko mfite ubwoba tugiye none abasore banze gushaka abastari ngiye kubatereta bahite ku buryo bazanshaka byanyabyo dore nanjye ndagumiwe eh papa sava nihame ngomba kumuha ego mana ngomba kumuhamagara ngombwira uburyo mukunda mwiyumvamo namusariye ibintu nk'ibyo ngibyo nicyo kintu cya mbere kandi reka mbibutse naragenda subscribe bikenewe ariko bazanyica nabonye nyiri urwanyambo na kira abandi bo bazanyica ariko mujye mumenya ko nta mutima mubi ni udupranka tuba turi kwikorera kugira ngo show iryoye si byo cameraman era kuri papa sava ahubwo ubwo nawe uraje bakwitondera umupapa w'abandi ugiye kumutereta uri kumva uvuge ubundi akugira umugore ako si wa mugani birawo uhatereta papa sava akangira umugore byakunda kandi n'undi narumvishe muri ya minsi ngari mu bantu bari muri show muri miniboro by'amamuvi bakuze batarashaka abagore kandi ngiye nshaka kubibyaza umusaruro nshaka gukora prank bikarangira nkunza akahita anyigirira umugore ngiye ona ntakeneye umugabo amagabo wewe unawe papa sava yakwemera kuki satanye n'undi umukobwa mubi yanda papa sava n'uyu bantu uzandika muri comment papa sava meze
ntago yashakana n'umuntu uri muri kariere ya filime. Simbikubwiye nanashaka umugore ntago azashaka umuntu uri muri industry. Nesi industry twaye iki kuba papa Sava yankunda tukibye ari umugore. Ndikukubwira ku ruhande rwanjye. Kandi mbikubwiye ndi seriye. Yego. Ku makuru ngiye mfite. No ndimo ndaruhira ubusa. Papa Sava ntago azakundana n'umuntu uri muri no kariere. Wowe nyine uramuhamagara wikore prank yawe. Yeni prank ari ki prank ari ngoma kuzebona n'umugabo. Reaksiyoze. Uri kumva? Ariko icyo nzi cyo. Rokiwe. Rokina yego ntagikwi. Ntagikwi. None wo muterete umbya ati Roki nge naragukunze ndashaka kuzago. Nge naragukunze ndashaka kuzago pasa. He! Bara kwica ariko. Bara izi prank azizanyiki. Sindimo. Izi prank azizanyiki. Nago mpari. Ariko ntibizabarakaze ni prank. Nta bintu bibi tuba turimo n'ukugira ngo turyoshye abantu babireba bica kuri Mickey TV show. Nimba utarakora subscribe uri kubireba kanda kuri ako kazogera. Ariko uzikoroki. Avuye mu bukwe bwa Kiramani. Ya postinze akantu aga ifoto yiyo mu bukwe bwa Kiramani. Aravuga ngo nanye ngo nicyo giye ngo mbereke yuko ngiye gukora igikwe. Si wafatirana? Nafatirana karahubwo bikiri mu maguru mashya atari isubira ngo ntagikwe. Ega abagabo barabuze. Urahera kuri nde sasa? Turahera kuri Roki. Kuri Roki. Niko tubyanze ahubwo dufite nimero ze turazikora. Wahereye kuri Nsabi. Dore kuri Nsabi. Ariko biragusaba kwihindurishwa. Ndarihindura ariko singiye ndi umwana ijwi ndarihindura Nsabi ngiye kumubateretera mwiyumvire. Amatwi mwebwe mugire mutyo. Mubyumve neza mwumve kuri Nsabi ngiye kumugegera. Ko nzi guteretara. Aha. Niwe kureba. Nje kanana guharira urwaye kora ibyo kora. Aha hakuramo password. Ramo password rwose. Doye cameraman phone afite ya miliyoni 2. Andusha phone yikubyanye nk'inshuri ijana. Ubwo murumva mudakeneye kumpa inkunga ngagura telefone nziza. Cameraman wanjye ajya nsuzugura. Kadutangire duhamagara Nsabi. Mwe muceceke mwiyumvire gusa. Tugira Imana yitabe murabizi ko abastari kwita bari ikibazo. Kibazo ari bwitabe. Ushaka gusanga ari muri shuti. Ado? Ntabwo ari kwita. Agiyemo. Katwongere tugerageze inshuro imwe twumve. Igitima kiri kudimba ngo bu. Banza nimero atazi atajya azitaba. Ubwo ni byanga navo biri kwita byanga ubwo reka duhamagare. Murabona ko Nsaba atari kwitaba ushaka gusanga ari muri shuti cyangwa afite ibindi bintu arimo. Ubwo soti rero turahamagara nde? Duhamagare Roki. Ego. Reka muhamagare twumve. Ariko bazanyica nzavuga ko inama ari cameraman. Ni wowe kabisa. Ubwo se kiri gutinda gucamo. Connection ziwabo urahazi wabo. Urya nyuma. Ko ntayiriho se ahubwo noneho. Tujya dushaka undi duhamagare. Connection ziwabo mbanza wa mugani wawe ari turaturye. Ariko ashobora kuba ari connection. Tube tumuretse tumuhamagare nyuma. Onge ajyamo igipassword se wazambwiye password ko ntakwiba. Nakwiba se ngira iki? Hey! Harahiye. Nguwiteka we ariko bazanyica.
bazanyica ndi kongera gucisha mu nimero ya pati ngo twumve kicamo ariko network mbanza arizo iwabo shaka iwabo nta network azihaba umva ngiye guhamagara gaheza ariko ndahindura ijwi ndabaniriye nimanyaguye nta imana imfashe ntamenye twagi nana se ugira ngo izi phone nzo nzi kuzikoresha se aha mutazanse kanda bise hey arahije kata twitaba ado ado wi umeze mute umeze fresh amakuru yanyu akuntu bimeze nitwera eguera we mbaki mirongo ndagufana cyane naririmbye yesu oya filimu usobanura gusa impamvu itumye nguhamagara ntago ndakubona ariko naragukunze cyane arafunze naragukunze pe akaza neza bankunze nta body nta money nakiriye oya nyine icyo nyine ntago nagukunze urukundo rwo gufana ndifuza ko bibaye bitakugoye wambera boyfriend aya nokwe usibye bintu nese ufite sheri umwe se kari nk'abatanu nese ko ngiye ahubwo nawe ubwo ugiye mu mubare w'abantu urakaza neza oya ngiye nshaka kuba special nyine kuri wowe aya ufite amafaranga ndayafite dukenya ariko ntago nyakurusha aho reka nze nguhe kode ubundi ubanze wishyure ahantu ndakavuta kandi ngewe nakubwiye ko ngukunda neze kugira ngo nyemerere ni ukugira ngo uhe amafaranga genda igurishe reka neze abasitari ni uko mumeze maniva mu mikino mbwira ibintu biri seri umamagari ni ukuri ngiye ndashaka kukubwira ko ngukunda nitwera mbakimironko murandeba filime zawe naragukunze cyane ukuri nanjye ko nanjye nakuze ngukunda kandi utanze ariko uri umuko ahubwo ndifuza ko bigukundiye twahura ndikunze twahura ariko uzamba nyine nunyemerera urukundo ukabanza ukajya kunyerekana iwanyu harimo n'ibintu byo kukwerekana iwacu nyine ngewe naragukunze bya nyabyo bitari ukubeshya tubabaje n'ikimwe n'ikiye ubwo wambabariye ukankunda oya n'ibintu by'imbabazi bye bijemo ni ukuri ndagukunda cyane umuntu wagutumye mubwire ko wambuze wapi wumve ngo nimero zawe nazisabye nazishakashatse wazisabye ndi hehe ni ibanga none se basi wandangiye ahantu uri nk'aho gusanga unona uza ahantu ndi uri muri hoteli yitwa Great Hotel mu Kiyovu wahagusanga se ko numva umutima ugiye guturika ure kuturike umutima njye nawe werekeje kuri byo n'amayoga uri kuherekeza mu bahungu wa mukobwa we basi nimero yanjye iyi sevinge tujye tuvugana wenda nzajya nduhuka harya wambwiye ngo ni uwera yego uratanga se cyangwa urima aha ngiye ndasenga ndi umwa adeperi wakunze narukunze wa ndokoji umwe nkora hasi kasi kaje ntugukundana
habara ukora umwe umuntu azajya akora ati kandi kajiri ndumwade pel kazi kibazo kubajije naga ari cyo umva mayona kuno gaheza ameze shaka kuba ari umuhehezi ariko nayo bona zanyica gahemba etsabyimbabazi boss wanje rwose ni pranka ngukore I'm so sorry ni pranka none reka duceshemo nimero ya Patino twumve ngo wagwana nimba yaciyemo iteretere Patino acu he hara to kombo mani dufashicemo iratinze ako mbanza abantu babana netwa kabeda mwakihanganye tu ikiyem abastari wabona titabye dore baraki ado allo ado allo mwiriwe neza pati allo wi umeze mute so ndabwo ndikumva ndikubabaza ngo mumeze mute ndaje neza turushime mama yoroze mutesha ni sawa nitwa Kevin eh yego Kevin nuyiremera mpamvu nari nguhamagaye nkurikirana ibikorwa byawe muri kunyumva imbunda kumva kabisa narakwikundiye nshaka nimero zawe ngo tuvugane murakoze pe neza ubwo wa urambwira murakoze gusa waranyikundiye ngo ushaka Je naragukunze nyine byanyabyo ndifuza ko wambera boyfriend umupatina mu buzima Arya ngombwambwe ngo witwa nde Kevin Kevin urashaka ko tubana Nyine nabye Imana ibishyizemo iminsi ne yatuma tubana sha nuko Imana pe usengiye Imana ibijyemo Nyine ngiye naragukunze. Ivuye murakoze pe. Nkuri cyane natwe dukunda abantu badukunda. Imana igire umugisha. Oya, nago ngiye nagukunze nk'umufana, nagukunze nka girlfriend. Nyine nk'umuntu ugukunda cyane. Ese ke bine we. Ukunda umuntu utazi utaranabona. Nyine ngiyewe ndagukurikirana mu bikorwa byawe kuva kera naragukunze n'ukuri kandi cyane nshaka ibintu kuri ko Imana kuba umugisha rwose mugire n'ibihe byiza mese ntabwo nyemerera urukundo byo kugira ngo dukundane kabyara we ubwo bwa mbere umuntu nsabye ibintu bigoye pe nsabye ibintu bigoye ariko ntabwo bigoye cyane birakomeye cyane pe reka basi ko tuzamara iminsi duhura tuganira tuzagenda tumenyerana nyine tugiye guhura tutangire tugenda tunamenyerana bizarangira urukundo roje ibi none se ukabyara we harya ngo wambwiye ngo tuye nuyiremera utuyiremera twari twahura nari mwese Oya nago turahura gusa ngiye narakubonye no muri Genesis ejo bundi narakubonye. Umvura nkunze. Oya nundi nari sanswe ngukunze none narakubonye narakubonye muri Genesis numva ngukunze kurushaho. Eh sha ero twebwe. Nirundi bintu dukora. Imana ugasanga umuntu arabikunze yishimye abana tukibintu byagenze neza. Kandi nyine byiza nyine ko umuntu agukunda kanabikubwira ariko njyewe uburyo nzi ko abantu baba bikunda umuntu gukunda nyine ibikorwa apana gukunda umuntu tunze mese basi wazanyemerera tugahura nimba nta kibazo sha twabe inshuti tukaganira bite ni byiza nyine ndikubwira nyine dukomeje guhura urukundo rwazaza
Ese Kevin wenge se kumfu mukunzi wo kabyara we. Rega nta kibazo nange wankunda wa nigiye naguha ka nyinshi nkazamukuramo. Ese Kevin ko numva waye gatumwa koko. Nukuri naragukunza uri gisore cyiza. Eh murakoze da murakoze ariko nwanze ari bisore byiza byinshi cyane. Abo ntago ari bona kunze nchaka wowe. Nacho nacho reka bisengere urumva? Umana gumutima wo kwakira yuko nyine ibyo bintu bigoye. Basi musevinge nimero yanjye tujye tuvugana uko nzajya nkuhamagara mu gitondo saa sita nimugoroba. Cyane bindi no mu kazi rero. Nabindi mu kazi kabisa. Tuzajya tuvugana pole pole ntarebe ariko bibaye byiza twakwibera inshuti nyine bikagarukira. Ubitekerezo wo kunkunda basi. Kugukunda byo urumva ntago nakwanga. Nakwanga pe ujya naba ndi kuvuga ibindi bindi ibyo by'urukundo rw'abahungu n'abakobwa bakabyara we. Nshanje ndi umuntu utuje nyine utajya muri ibyo bintu cyane. Nakundi basi. Ariko ubitekerezeho basi ndagukunda wenda ibyo byo bizirikane. Ntabwo uzaba uri umuhungu ugukunda si byo. Gahoro gahoro. Harya mutuye? Nuyi Remera. Umwanga usumba nakwanga kuko nta kintu dupfa nakwangira icyo ukabyara. Basi ubitekerezeho zambere boyfriend nukuri. Ndakubera amarena ahubwo. Oya kuko namanitse n'ifoto mu cyumba cyanjye yawe. Ni ukuri ko Imana ndumviye ni imitoma pe murakoze cyane rwose Imana ibahe umugisha ariko nyine tureka twibere inshuti biraba bibaye nta kibazo kandi nyine ndagukunda cyane sha murakoze pe Imana ibahe umugisha kandi namwe mugire ibihe byiza cyane yego sore sha Patino n'umuja muri serious na mubebe ugize mufatiraho ngaramutereta cyaze aranunguye mu buzima Patino ngukuri isari umva hayiriwe girlfriend wawe yaratomboye nago uje utendeka ukunda n'uwo ariko nubibona ntuzaba barenda kugigiye uri inshuti yanjye ntuzabare ni prank ndamugigiye nanjye ndavuze ndi wi kuko nzi gutereta Sha reka twongere dushemo ni muyansa bitwumve naga ari kwitaba ngambira te duhamagara nde iri gucama ariko naga ari kwitaba iri gake gake ndigo gushya Bari kubwira ngo dusige voice note. Duhamagare mitsutsu. Kaduterete mitsutsu twumve. Ubushize muri comment mwaranditse ngo mitsutsu yaramborotse. Neka mamagare mitsutsu muterete noneho. Simwavuze ngo yaramborotse. Katumuhamagare. Yaramborotse. Usa mwumva mborotse namwe mwari mwamwaye mwambwiye ngo ndaborotse katitaba katitaba abastari ntago bajya bita ado umeze mute amakuru yanyu nitwa Mutoni Twafashe. Mufite umwanya ngo tuvugane. Nagufashe ngo twavugana nahari. Nitwa Mutoni ndebe ibikorwa byawe. Narakwishimiye cyane numva ndagukunze. Urankunze. Murakoze kese. Oya nyine se nuko nsubije gusa. Oya. Nyine nashaka kukubwira ko
nagukunze cyane nyine nifuza ko bikunda wambera umupatina. Ko bikunze wambera umupatina. Umupatina bivuga iki umufatanya bikorwa. Wambera nyine boyfriend. Boyfriend? Ba Kicukiro. Kicukiro? Mfite girlfriend. Nta kibazo nanjye najyaho. Nese hari ubwo mwasezeranye? Oya ariko nese kuri ngwamagaye numva umutima byanze ejo ndi nakubonye ahantu numva biranze kwifata ndavuga ati reka nshake nimero ze mbimubwire. Naratinye urabizi ko umuntu akunda undatinye. Sasa? Kunda nubyo ntabwo byakunda sibyo? Inda yafite mfite nkora muri sako. Ufite amafaranga? Yego. Ufite amafaranga? Inda yafite. Ngawohereza nka senkani kandi tuze kugahuza neza fresh. Nese urukundo rushingiye ku mafaranga? Ninde ukubwiye ko ngukunda se? Nyine nkunda, njye ndashaka ko nkunda basi mbabarira. Mama, umvura mukobwa ndukumva kwibaraguza pe. Ufite ibora byo kwibaraguza abantu. Sha wambabariye ko numva umutima byanze. Sha abastari wababonye ahisa nankupa. Kangaruke muri Miki arya nayo niyisende. Mitutsunami kino ntago ariho ndi tubona mu myambaro y'akazi urabona afite girlfriend ari proud ye ahisa nankupa gusa ni prank ubutaha warancitse ubu ndagufatishije zo ibyo mwigize sha tugiye guhamagara reka duhamagare Rocky hashye duhamagare Rocky duhamagare Rocky none Rocky we ndamugigira umva ko bavuga ndamugigira nancika imana niyibizi Rocky none abose amanira amani imbere yabo ngiye kujya nyayiga kuko ndabona bitoroshye bakongere bazi ibaze kisiva kamera mamfasha gusenga rukicamo ariko duterete umuntu wabandi. Oh my god. Nimero rero kiratunaniye. Ah, kamera mamane nibagiye guhamagara papa Sava. Kaduhamagare papa Sava. Papa Sava. Papa ndamutereta rimwe yavuze. Kamera mama. Uri kubabwira ngo bakuriho telefone. Kamera ma uri murangambanira. Ciyemo. Abastari se bajya bitaba ntabwo ari bunyitabe. Mana. Nimo ndiye ungiza nibida umva mfite ubwoba bimeze nk'umunsi nari ngiye guhamagara kiramari nkumva ngiye kwinyarira ariko twongeye duhamagare kira cyane yazameza umwuka byo kamuhamagara indi nshuro natitaba tuyatumye nyine kari ka kantu k'abasitari ko batajya bitaba umuntu batazi ariko umva ndumva ngiye kwinyarira. Ndasaze nayitabe kamerama banze kunyitaba
murabona ko papa savanze kwitaba reka dusoze ubwo ubutaha tuzabamagara wenda bazitaba nabwiye ati nkujya mbokora udupranka mbamagara abantu tugira gute turyoha turya show tujya mu mihanda rero ikintu nabwira kanda subscribe kuri Mic TV show ugira utuntu twikora kandi kindi ciao ciao ndabakunda cyane imana ibaho umugisha abantu mwese umuntu wese uzikandeba wese imana uwo umugisha utagabanyije ikintu ari kwifuza muri uyu mwaka imana ikimukubira inshuro ijana sawa rero murakoze imana iba umugisha ciao.